amahoro aganze. Nicaye mu gacaca nshaka gucungura urwera, nibaza aho byavuye. Ibi byatumye dushwana, abazira uko bavutse bakicwa. Nuko inganzo iranganza ituma ntekereza karindwi kugira ngo nshakire umuti urambye imitima yashenguwe n'agahinda. Mu ijwi riranguruye rirenga nti amahoro aganze. Erega turi umwe kuva na kera, gusa sinzibagirwa jenoside yatwaye abera b'urwera. Hari imfura zuje ineza, urwacu ndetse n'ab'iyo hirya bari babitezeho umusanzu wo gusana isi yasaritswe n'urwango, gusa bakagenda batabishoje, tugasigara mu bwigunge bwiyongera iyo twibutse ko tutazongera kubaca iryera. Iki cyago cyinshi kitihishira, ndimo ndavuga jenoside. Mbere yacyo twari dutuje, twese twibonaga muri imwe, umugozi nawo tugatahiriza umwe, kuko twese twumvaga neza ko isano yacu isumba izindi ari ubunyarwanda twari duhuje. Umwami twakezaga yari umwe, indangagaciro zari zose, ibizira byose mu muco wacu twarabiziririzaga umuco ugasaba. Umuhutu, umututsi, umutwa n'ibindi, ayo mazina ntiyari gutuma dutana, kuko ubumwe bwacu bwari budanangiye. Aho ku mwaduko w'abera bazunguje umugozi wacu, ndasigura uwari uduhuje, basanga kuwuca byo bidakunda, niko guhimba amayeri yose yazatuma tubuca ubwacu, maze si ukudutanya basya batanzitse. Mbagabanye mbayobore nk'intwaro yaduhinduye nka za nkuri zitatanye. Bubatse bwa mbere amashuri, bamwe babashyiramo y'abatware, abandi mu yandi asanzwe. Bajya ku ruhande rumwe rukumbi, barwereka uburyo rukandamijwe n'urundi. Gusa mwibuke ko ayo mashuri yari ayabo, bityo bajyaga kuyakoresha ibyo bashatse. Abari kuba babona neza ko ubumwe bwacu bwarimo butana, nibo bafashaga umuzungu kugera ku ndoto zadatsinzwe. Abo twakwita nk'abanyabwenge nibo bafashe iya mbere mu kwambika bamwe mu banyarwanda urwango rw'umuranduranzuzi. Gitera koko yari Gitera, yateye igiti cyera urwango, ateranya yose arayatunda, atoza abatoya gutema abandi, barabitora amatage araza. Iringaniza ryo mu mashuri ryajujubije abatutsi, uburenganzira bwabo burahonyorwa, bahondoberera mu mihora, babura kirengera birarenga, gutuza gutura kure yabo, icuraburindi ribona icyazo. Ntibatuje bataduteye, bamwe mu bayobozi baba mahuma bahuriza ku mugambi gica wo guca burundu izina umututsi. 5 barabatesha, abadateshejwe baratwikwa, 7 biradogera, 9 hicwa benshi, imfubyi abapfakazi baba benshi, abarenga miliyoni turabahomba. Umuborogo w'ababura babo wiyongeraga buri segonda. Umubare munini w'ababyeyi barabagwaga boshya inyamaswa ngo barebe ishusho y'inyenzi ikiri mu nda itaravuka. Ubunyamaswa bw'abicaga bwatumaga badatinya no kuri aritari, bakica abahungiyeyo bose bizera ko Yesu abakiza icyago. Abana b'impinja batazi iby'isi bicwaga ari abaziranenge. Ibibondo ku bibambasi byakubitwagaho ubutitsa ngo nuko bose bafite inkomoko ku mututsi warimo ahigwa, watsembwe kuko atari uw'i Rwanda, nyamara rwo rwamwogeje akivuka. Yo mbega ishyano! Abahungiraga mu mashyamba bahungiye ubwo bunyamaswa ishyanga, utaricwaga n'inyamaswa yicwaga n'inzara y'ishyamba, cyangwa se akaraswa umugenda, ubwo inkongoro zikaba ziraronse. Abanyarwanda bateshejwe agaciro, inshuti z'i Rwanda zicura inimba, naho ababisha bakaduha inkwenene. Imiryango myinshi cyane yaheze buheriheri. Numvise jenoside zitandukanye, iy'Abayahudi narayibwiwe, gusa jenoside nabonye i Rwanda yakoranywe ubunyamaswa kurusha izindi, ikorwa mu gihe gito ariko ihitana benshi cyane. Nihebye cyane muri ako gahinda gasaze. Izikunda amahoro nkanjye, ndavuga inkotanyi z'amarere, zaraburezi ziratabara, zirenganura abarenganaga bose, zisana imitima yashenguwe n'agahinda, ihohoterwa rirahoshwa, nanjye mbonaho mbonera ihaho. Ubu mfite ijambo ry'ihumure rihumuriza abihebye bose, ribwira imfubyi ko zitagipfuye, kuko iyereza ipfundiriye gapfunyika ikazoherereza umubyeyi uzibereye utazihinda. Abihebye namwe nimuhumure, amahwa yendaga kubahanda n'amahuma azari kubahuranya, byose ubu byafashwe mpiri, biri mu marira y'amarembera. Reka imirishyo ihobera ingoma, nubwo tugifite inguma,
icumu ryari ryaracuriwe kuvusha ryacuritswe mu mucanga iteka, uwaricurukura ngo abisubire twamucogoza kuko tuganje mu kwimakaza amahoro meza azira imbibi akazira iminsi. Burya amahoro ahinda umuhoro uhoreye ngo uvushe, akawuhorahoza akawuhindura ukoreshwa mu kubaka udasenya, akuraho kandi kwicwa kw'ibitambambuga bitazi gutanga amata ngo bite n'agatotsi. Reka duhuze duhinde icyago, amahoro yime duheze amahano, jenoside tuyice iteka. Urubyiruko rero ndabasabye nimumfashe mu uwo musanzu, turandure jenoside n'imizi yayo, dutangire gutegura ejo hazaza hazaze hatuzaniye umuzingo uzingatiye ameza y'ubugingo. Reka twimike amahoro none. Kwibuka kuri njyewe buri munsi mfite umugambi utagira icyasha, wakabaye ufitwe na bose, wo kwimika hose amahoro ahinda no kubaka u Rwanda rukaba rwiza rukifuzwa na bose iteka, rukazira amacakubiri aca ibintu mu karere dutuyemo n'ahandi. Amahoro yime inzira ikibi.